hanyuma umukobwa se abakobwa wende abahungu we nuko ntajya mba ye numva atwagumana oh urukundo mambo naruhagije ye niyo mpamvu numva twakwibanira burundu nariye henshi behe ngezi waho wenda kwa maha indyo yawe pe nayandikiwe na muganga mu butaka bw'iwanyu buhora butoshye pe mu bibaya by'iwanyu hanyuma umukobwa se abakobwa wende abahungu we nuko ntajya mbareba ajye nirebera abakobwa gusa ibyo kureba abahungu nabirekeye se muhungu tu bihora bibuvomera ngaho nekera komezo nekere ngaho nekera agabura numve umwana mwiza nusa nawe iye uteye neza nuteye nkawe iyo wanjye ni wowe iyo turi kumwe simburara buri munsi ntago mburara ariko iyo numvise ko hari urugo abantu babanye wenda biturutse ko hari indirimbo yanjye bumvise icyo nicyo kintu numva kinteye ishema kurenza ibindi Heyo, this is VIA TV. Kora subscribe ubundi bintu bikomeze bigende neza. Nongera nkwifuriza umunsi mwiza nkubaza ngo umeze ute. Aka kazuba mbona karyoshye kameze neza cyane kagufashe gate. Bari mu mujyi wa Kigali mumeze mute hirya no hino mu ntara zitandukanye. Hanze y'igihugu ibwota masimbi ndavuga ngo mukomere cyane turabakunda. Ni VIA TV online. Kora subscribe dukomeze twigendere nibiganiro byiza cyane. Uyu munsi wa kwibaza ngo tugufitiye nde. Ntabwo ari ibintu dutindamo ari imbere yawe imbere ya kamera za VIA TV mutangire mwibwira abakurikiye ibiganiro byacu ya ni King Gidddy the Romantic nkuko bisanzwe ako King Gidddy the Romantic ubushaka kuvuga ikimana iyo ukize ukagira gutyo ugatwika akazaho na the Romantic man ni nge musore wa mbere uri romantic mu mujyi wa Kigali oya genda gira ngo hashye niwe musore wa mbere agomba gushya kabisa ni nge uyoboye Ni wowe uyoboye? Ewana kabisa. Urashaka kuvuga iki? Abo ni izina ni King Gidddy byavuye n'ubundi ku mazina yange Egide King, Egide niryo ryabyaye Gidddy, King urumva niryo rirasanzwe. Noneho hari indirimbo nagiye nkora abantu bagende babona ukuntu ntwika bagahita babata uyu musore ni the romantic. Twagiye akaririmbo ewana ufite turimbo twiza cyane gye nibutse bakurikije VIA TV uyu musore ni umusore wagiye ubica bigacika aba mu mujyi wa Kigali mu ntara y'ibyo bintu batandukanye za muhanga za burasirazuba hano hirya no hino no hanze y'igihugu yagiye ajya gatwika buriya hari impano tuba dufite abantu bakazikenera ariko benshi ntibazimenye bitewe nuko ubusanga abantu benshi twihugiyeho kuri inshuro abantu baratubwiye bati King Gidddy muzamutuzanire nka VIA TV hashye iki niki akaririmbo twagiye kambere no babukumenye nka King Gidddy twika koko ya hari ari indirimbo iri latest yitwa simburara niho narimba hakantu gatoya kuri yo ngo umwana mwiza nusa nawe yeye uteye neza nuteye nkawe iyo wanje ni wowe iyo turi kumwe simburara Abore munsi simburara uteka neza ndabishima ya numva twahorana numva twagumana oh urukundo mambo naruhagije niyo mpamvu numva twakwibanira burundu nariye henshi behe ngezi waho wenda kwa maha indyo yawe pe nayandikiwe na muganga mu butaka bw'iwanyu buhora butoshye pe mu bibaya by'iwanyu
bihora bibuvomera ngaho nekera komezo nekere ngaho nekera agabura numve umwana mwiza nusa nawe iyeye uteye neza nuteye nkawe iyo uwanje ni wowe iyo turi kumwe simburara buri munsi ntago mburara mani ngo gahura numve mani umuntu abagomba kugutekera yarangiza akanagabura nyine iki niki ngo ya umva imana njyewe wa musore ni mwiza ko ubu ngubu turi muri gospel ako ni akarimbo kanjye ka gospel ngo ngukimani aka gospel kari hanze nkaba nitegura no kugakurikiza kandi noneho gatwika kurusha ibindi oya nakura dusogongeza hose oya oya gene none ndagiye ngo kuri VIA TV mani tugomba gusohoka vuba hangaha na video yako ako ka gospel yego mese mani gene gira ngo tu abakuri ke VIA TV rwose babyumve neza fresh mani babyumve babyuze iyo uri kumwe na ntago burara that's the first ndumva utangiye kuzana mu bindi bintu ngo nagabure umve iki niki ngo nakarembo ka kagosa ubundi iyo urebye video yayo ni indirimbo itangira umuntu aje kugusura akinjira agasanga uri nko kureba makuru uri mu rugo nyine iya agasanga uri mu rugo yamara gusanga rero uri mu rugo mukaganira akagutekera buriya abasiribateri babaye banabi abasiribateri usanga batunzwe na amandazi na chapati mukaru urumva ariko iyo sheri yaje ntago urya amandazi na sheri aragutekera nibyo ngibyo uko numva mani n'abantu bahanza hano mutubari iki niki mani bazayikunda bakayiyumvamo indirimbo bavuga ati wanahahiye no kugabura umuntu akumva n'iki hashya none se ubundi utetse ntugabure byabishatse kuvuga iki guteka ntugabure waba urutwa n'utatetse okay King Gidddy ngira ngo mamonye n'umusore wanyu hano kuri VIA TV twagize amahirwe kumubona tujye tuvugisha ukuri yaravuze ngo niba ngombwa tuzazana na VIA Time Challenge aho tubafitemo ikintu turi gutegura nka kirabaye aho tuzaducharenginga muzike ugafata muzike ukayumva fresh umuntu yarayikoze ukayumva neza warangiza ukayikomparinga n'umuntu ayiririmbye mu cyo bitakirabaye muzakimenya warangiza ukonyuka ukayikomparinga n'umuntu ayiririmbye nk'uko nyirayiririmba byanashoboka n'uko ukayikomparinga uramutse icharenginze mana ukayikubita fresh reka dukomparinga impano tujya tubona hano mu Rwanda nitwarangiza tuyikomparinge n'iyi mpano ya King Gidddy nimba utaruna muzi mukunzi ukurikiye VIA TV ubu nijye mpita ntwika hakiri na kare King Gidddy ugira imbuga nkoranyambaga ya kuri Instagram ni King Gidddy rimwe cyangwa King Gidddy the romantic Gidddy ni ga na i na da ebyiri na ya King Gidddy YouTube ni King Gidddy the romantic Facebook and hose wana babi bari kubyumva nabo bajyeho nko kuri YouTube bakore subscribe ba sharing indirimbo zawe hariho indirimbo zingahe kuri YouTube ni nyinshi kabisa kobera natangiye 2013 urumva ko kuva icyo gihe kugeza ubu ni urugendo runini ya indirimbo rero zirahari nyinshi cyane kabisa ewa nibaze kweri nibyo nonge mba mvuga impano tuba tuzifite ikiba kibura ewa nuko dufeelinga abahanzi bacu mane tukaba feelinga fresh King Gidddy mu muziki wa kujya ngo ewa nukore ugira indi ntambwe ya danje ubu wumva hasabwa iki mane kufite impano ya danje ya ikintu cy'ambere igihe nicyo kidetermining ibintu byose ya ubu navuga ko narindi bize mu mashuri ariko this time ngiye kurishyiraho akadomo urumva ikindi gikurikiyeho ni music kuko uyu muziki nkukora kuko nkukunda icyo ni cyambere icya kabiri nuko mba nshaka kugira message ntanga kuko njya mbona feedback hari umuntu uherutse kumbwira ngo indirimbo yawe yitwa nzagukumbura niyo ndirimbo ubu ngubu navuga ko nubakiyeho urugo aravuga ngo nakundanye n'umukobwa ariko n'umutipe wabimbwiye arambwira nakundanye n'umukobwa ariko sinkajye muha agaciro ikintu cyose nashoboraga gukenera gishoboye yaragikoraga
yakoze ibyo ashoboye byose kugira ngo anyereke yuko ankunda ariko nkumva ntago bindimo ariko naje gukurikira indirimbo yawe yitwa nzagukumbura numva uburyo waririmbyemo numva wagira ngo wayanditse uzi story yanjye nisubiraho turi umuryango turubatse dufite n'umwana urumva ko icyo ari ikintu by'ubwanjye nakwishimira ubwo rero urumva nta mafaranga wenda umuntu yampa ya cyangwa amafaranga yakora igikorwa nk'icyo ariko iyo numvise ko hari urugo abantu babanye wenda biturutse ko hari indirimbo yanjye bumvise icyo nicyo kintu numva ikintu ishema kurenza ibindi right ni kuri VIT bingira ngo urabizi uyu muhungu afite ibintu by'udukoryo tudasanzwe reka tugaruke turi kugana ku musozo w'ikiganiro twagiranye tuzonya tumubatumirira zabataramire hashye n'iki n'iki reka tugaruke noneho umuhungu King Gidddy umuhungu mwiza muri Kigali mane wa mbere uryoshye umeze neza iryo jambo turigarukeho King Gidddy mu buzima mu busanzwe iki n'iki ntago wiki kwikina se n'ikinye nabaho oya kwikina it's a part of life ndikina kabisa it's a part of your life bro it's not a part of life general oya ndavuga ni nubuzima muri rusange yibaze n'ose mana ubu nje ndikina ose nayemenya gutera nahoze kwisuzuma cyangwa abakunzi abakunzi bi TV bazarebe bazakubwira nimba wikina cyangwa utikina ariko kuri wowe ntago nkabya ntago kabya yego je ko umuntu kabya mane gute kubyaye no bo kuririmba byo umva tubivuge tu kuririmba bwo harashya kuririmba harashya hagashya ariko ikindi vuga ikindi ngo iki cyasanzwe nkize kuririmba hashya niyo mpamvu ndi hano nuko mba nahatwitse ahubwo mbwira ikindi hanyuma none no muzima busanzwe kwikina tu kwikina njewe King Gidddy iki niki umuhungu mwiza muri Kigali abo ntago nta hari umuhungu se mu bubaho hanyuma umukobwa se abakobwa wende abahungu we nuko ntajya mbareba age nirebera abakobwa gusa eh wabira abakobwa kubekira abakobwa nase ntaje ibyo kuri abahungu nabirekeye se muhungu tu ariko King Gidddy reka tubigarukeho umukobwa wo muri lesbienne donc abakobwa ba lesbienne muri Kigali babaho bajya bakora ibigano byo bitandukanye kuri social media zitandukanye bakigaraga donc ukabona ari proud yuko ari muri lesbienne bano bahungu babage mane tubagarukeho ubafata nk'iki donc babonote yebye bintu ntago njya mbyitaho kuko ari umuhanzi waririmbye ngafite italanto yo gukubita inkoni ubuse nimba hari umugani wo muri bibiliya uvuga ukuntu Imana yahaye umuntu amataranto nimba Imana iguhaye italanto ukayiryamisha ubwo urumva izaza runaka italanto naguhaye warayikoresheje oya mu muri rutazima urumva ibyo rya bintu rero giye ntago mbifana rwose ntago mbifana nimba utwika jya utwika nimba udatwika bireke ariko mane nabo barazikoresha mane none se baragira gutya kwa je ibyumvise ubu tuwagera ari aya biriya bintu giye niyo numvise umuntu nkumva ko nyine ari uko ameze nta kindi nyine nakongeraho ndicecekera ariko nge mbona nyine ari abnormality kuko nimba ikintu gifite ukuntu kiba kigomba gukora ubu ugomba gukoresha ikintu uko cyagenwe ubwo rero utangiye kuzana ibindi byo hirya ngo dore ukatangira kuvumbura n'iki n'iki haba hahiye ntagarisawa kabisa nge ntago mbishyigikiye nta nubwo nshyigikiye abantu babikora muri make umuge umu lesbienne ebana ntandikira umwavuga bose wapi ntacyo abo ngomba kumwubahira ko ari umuntu gusa ndumva nta kindi ubuzima busanzwe ariko ukunda iki iki kintu tukigaruke abo ubuzima busanzwe nge nkunda friendship nkunda kuba numva mfite abantu nitayeho nabo banyitayeho ibyo bari sawa mu bijyanye no kurya ukunda iki ariko ndi ibintu byose ra ndi ibintu byose kabisa ibintu byose biribwa kandi byemewe genda birya right aha turi kugana ku musozo hari abantu bashobora gukenera imbuga nkoranyambaga zawe ungiruzisubiremo nimba ari na ngombwa na nimero de telefone ube wazitangatu
reka ntange imbuga nkoranyambaga ndahera kuri Instagram. Instagram ni King Gidddy rimwe cyangwa King Gidddy the Romantic. Twitter ni gutyo King Gidddy the Romantic. YouTube ni King Gidddy the Romantic. Facebook hose ni kimwe. Ubwo rero umuntu wankenera aho ngaho yankontaktinga nkaba naganira nawe mu buryo bwose. Reka tugushimire. Murakoze cyane. Isoko y'amakuru acukumbuye.